ariko yo bibiri ureba na pastor ubwe yabikubwi umvaga mu magambo hano ababikurikiye neza ngo uzasoma mu bibiri ya 5 na 7 na bibiri ya 9 7 no kuvuga ziratandukanye ubwazo bibiri ya 5 7 hari ni bibiri ya shasha yavuguru urayifite hariya vuguru we birashoboka aho iyo ngiye ufite nyine iyo yego soma hariya kwikosora pastor yumve ashobora kuba atigeza gaso urupapuro rwa mbere wa bibiliya yera hanyuma ufungure na Qur'ani suratul bakara aya kabiri naam haravangwa ikosora pastor urumva ikosora amakosa twasanze muri bibiliya yera twara yakosoye bara abana n'abantu bo mu Rwanda bicaye biyemeza gukosora bibiliya yani gitabo cyanyu imana imaze gucyandika niba ari imana niba ari Yesu niba ari Paul bamaze gucyandika bangaba basanze harimo amakosa baravuga oya reka tuyakosore Zaburi ijana cumi murongo wa mbere Zaburi ijana na cumi murongo wa mbere haburaga mu gice cy'umurongo haburaga igice cy'umurongo none twacyongeyemo bacyongeyemo bagikuye he mubaze takbir Allahu akbar none kibazo ngiye mbaza ni iki ngiki ndajya mu itangiriro mugende mu itangiriro tujye mu mategeko y'Imana ese amategeko y'Imana ni ukuri ese iriya Imana yavuze ari amategeko ni iyukuri ese iki gitabo cy'itangiriro koko ko tubona ko ari cyo cya mbere ni iyukuri kuko tumaze kubona yuko isezerano rishya ririmo Yesu ibyavuzwe kuri Yesu byose ndetse n'abandi bahanuzi tumaze kubona yuko hari iby'ukuri batagendaga bavuga ko ari ukuri none ano mu itangiriro aya mategeko y'Imana ni ukuri none se yiba ari ukuri kuki isabato y'Imana itubahirizwa nk'ukuri none twongere tugendere mu itangiriro nanone kabiri tubona Adamu na Eva igihe inzoka iza gushuka Adamu na Eva ese bariya abantu batari bemera uriya mushukanye kugira ngo abashuke ese bari mu idini y'Imana mudushakira idini y'Imana kuko kuri iyi si hari amadini abiri hari idini y'umubi hari n'iy'Imana nibyo bibazo mfite sisi hawa ni wawili na sisi ni wawili lazima tukue na dini hii soma Qur'ani 42 tunaanza mu Qur'ani fanya haraka imana muri Qur'ani gice cya 42 aya bigira 13 aha imana iravuga iti yabashyireho mu idini aha ibyo yaraze no Nuhu aha nibyo twaguhishuriye yego nibyo twaraze Ibrahimu yego na Musa yego na Yesu aha mutunga nyidini aha kandi ntimuzarutandukaneho aha yego arababwira ati aha umutima wanjye ufite agahinda kenshi kandi akunyita aha mugume hano mube maso aha Yesu Yesu yigira imbere ho hato Yesu yigira imbere ho hato yuba mahasi arasenga takbir Allahu akbar pasa tugendane Yesu yasenga gayuba mehe kumusozi wa Getsemani yasenga gayuba mehe hasi hano mu Rwanda niye dini basenga bukuba mahasi gutke Miki ni takibi Allahu akbar kuvuga umuntu wese uzasangari kusenga kuba mahasi afitiye dini ya Islam Yesu yasenga gayuba mahasi afitiye dini Hey. Takibi Allahu akbar ni vizuri Mwenyezi Mungu awalipi ni byiza Imana ibahe imbere bose kandi abahe bagore babiri bagutera mabuye hey. Ubiki bagutera mabuye yego pase nago mwema abagore babiri Aya hiyo ni mada ya kesho inshallah A'udhu billahi minashaitani rajim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي بتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق
ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته nyuma yo gusingiza imana subhanahu wa ta'ala no kwiha icyubahiro cyayo no kwifuriza amahoro n'imigisha mutume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nkuko twabibasezeranyije mu cyumweru gishize uyu munsi dusubukuye wa muhadhara wacu uyu munsi rero bi idhnillahi ta'ala dufite n'abashyitsi hano nkuko muza kubibona girango turajya ngo tuze gusangira na bijambo abo bashyitsi dufite dufite Pasteur Ntawera Anastase ADPR dufite na Karangwa Celestin Anglican aba na bashyitsi bacu tugomba kubafata neza tugomba no kububaha kuko ubundi umushyitsa kugendereye ugomba kumwakira neza ukanamuha icyubahiro ukanamwihanganira aramutse hari ikintu asitayeho mu rugo rwawe ukamwihanganira tudatinze rero twagira ngo duhe karibu umuvandimwe wacu mu bumuntu kuko ubuvandimwe burukubiri hari ubuvandimwe mu bumuntu hari n'ubuvandimwe mu kwemera aba bagabo rero n'abavandimwe bacu mu bumuntu no mu bunyarwanda ni ngombwa rero tubahe icyubahiro cyabo tukaba duhaye ikaze rero Pasteur Ntawera Anastase wa ADPR kugira ngo agire ikintu nawe aganira n'imbere y'imbaga y'abaniranga ku byerekeranye na Yesu ese Yesu ni Imana cyangwa si Imana ubwo rero agiye kubidusobanurira mu mutega amatwi ubwo Imani ibahe imigisha. Salamu alaikum. Zombi ni byiza. Muraho. Naje kuganira namwe kuko muri inshuti zacu ariko ndagira ngo mbanze mbibwire uwanyakiriye yavuze ko ndi pastor ariko ndi umuvugabutumwa bwiza nitwa Ntawera Anastase nyine ariko ndi umubwiriza butumwa bwiza iryo grade rya pasteur ntaryo ntago ndarigeraho ndu umubwiriza butumwa bwiza hari igashora mu Bugesera ngo rero hari abantu tubana b'abayisilamu turanaturanye ndabakunda cyane nabo barankunda twaraganiye bigezaho bambwira ko hano hari igiterane bifuza ko nazaza kuganira namwe iyo tuganira numva mbanezerewe iyo tuganira ndabakunda cyane ntabwo ari bya bindi bavuga ngo abayisilamu ngo bafite uruhande barimo ngo barokore abapantekoto ya turaganira nkumva barandyoheye cyane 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 niyo mpamvu rero nabonetse hano kugira ngo tuganire bambwiye ko bafite ikiganiro hano igiterane bafite insanganyamatsiko bagifite insanganyamatsiko kivuga ngo ese Yesu ngo ni Imana koko niryo jambo rero nateguye kugira ngo tuganire mu magambo make cyane mu byo nkunda sinjya nkunda amagambo menshi njya mvuga amagambo make nkayasobanuraho wanambaza nka gusobanurira kuko ni ibintu mba nitondeye nka bisobanukirwa neza amazina nayababwiye ariko turi kuri iryo jambo hari amasomo abiri mfite hari isomo riboneka muri Yesaya ibice 9 murongo wa 5 hari izindi za bibiri usanga ari ku murongo wa 6 ariko ibibiliya yanjye mfite ku murongo wa 5 ziriya za bibiliya 5:7 izo ngizo usanga ari ku murongo wa 6 urebera aho ngaho rero bugufi ndagira ngo musomyi aha dusomere turi ku nsanganyamatsiko ivuga ngo ese Yesu ni Imana narangiza kuko ndagira ngo aze gusomera rimwe arasoma ubutumwa bwiza mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere murongo wa mbere agere hepfo gato ku murongo wa kabiri noneho tuganire sawa sawa Yesaya 9:5 mwarimo inyandiko iratubwira gutya nuko umwana yatuvukiye duhawe umwana w'umuhungu ubutware bwe buzaba ku bitugu bye azitwa igitangaza
umujyanama imana ikomeye data wa twese uhoraho umwami w'amahoro wongere nsomere mutumwa bwiza bwa Yohana igice cya mbere murongo wa mbere gire hepfo gato ku murongo wa kabiri igice cya mbere murongo wa mbere inyandiko iravuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'imana kandi jambo yari imana uwo yahoranye n'imana mbere na mbere ibintu byose ni wabiremye ndetse mu byarimwe byose nta kimwe kitaremwe nawe umurongo wa kangahe wundi rekeraho birahagije nam kuko ari ugucunguza uburyo umwete aho kubisomara hari henshi cyane ariko tugendeye kuri aya magambo yonyine dukurikije insanganyamatsiko ivuga aya magambo insanganyamatsiko ivuga ngo ese Yesu ni imana kuko niho ndagira ngo tuganire twihute rero tuvuge kuri Yesaya gatoya tubone kwinjira mu byo yahanuye uyu ni umuhanuzi mu bahanuzi bakuru ariko hari ubuhanuzi bwe burasobanura ngo ubuhanuzi bwa Yesaya bufite ibice 66 ibice 66 bisobanura ibitabo byose byo muri Bibiliya 66 iyo ukomeje ukareba ntago ndahatinda kuko ntariyo nsanganyamatsiko dufite ariko ndashaka kukubwira ko ubu buhanuzi turabwemera cyane kandi turabukunda cyane burasobanutse neza kubera iki burasobanutse iyo ukomeje ukareba ubusobanuro usanga uko ibi bice bingana ari nako ibitabo byo muri Bibiliya bingana murabizi neza ko mu isezerano rya kera harimo ibitabo 39 isezerano rishya 27 byose ni 66 iyo usomye ubuhanuzi bw'uyu mugabo rero bwa Yesaya usanga wabwita Bibiliya ntoya avuga ku by'isezerano rya kera akongera akavuga ku by'isezerano rishya uyu rero niwe wahanuye Yesu ari mu isezerano rishya ubu rero avuga ibyo mu isezerano rishya byose akavuga n'ibyo mu isezerano rya kera ubu buhanuzi rero uyu Yesaya umusomye neza ukamusesengura neza aguha impanuro neza ugasobanukirwa neza niyo mpamvu rero ubuhanuzi bwe tubwemera cyane reka tuje kuri iryo jambo ese Yesu ni imana koko dukurikije amagambo tumaze gusoma muri Yesaya ibice 9 umurongo wa 5 wonyine haravuga gutya pasta nuko umwana yatuvukiye duha umwana w'umuhungu ubutware bwe buzakubitugubye azitwa igitangaza umujyanama imana ikomeye data twese umwami w'amahoro Yesu ndabihamya ko ari imana koko kandi ni imana ikomeye ntabwo ari imana gusa ahubwo ni imana ikomeye ubu buhanuzi bwahanuwe mbere Yesu atarabaho ataravuka ataravugwa mu isi amagambo yavuzwe kera mbere y'imyaka 400 Yesu ataravuka bwari mu buryo bw'ubuhanuzi igihe kiragera rero none muri ubwo buhanuzi havuzwe amagambo akomeye cyane avuga ngo azitwa igitangaza umujyanama ikindi ngo imana noneho atari imana gusa ahubwo imana ikomeye niko yahanuye noneho turebye muri Yohane dusanga ni magambo avuga ngo mu byaremwe byose ngo nta na kimwe kitaremwe nawo ni imana rero Yesu ni imana kuko imana ari nyinshi rero bavuga ko imana ari nyinshi hari imana uzasanga mu bihugu ibi n'ibi hari aho uzagera batiri kimasa n'imana hari aho uzagera bavuge bati iriya nka n'imana yacu hari aho uzagera bati injangwe n'imana yacu abantu bita imana ibintu bitari imana ariko Yesu we ni imana ikomeye nkuko yahanu imana idufashe kandi tugirire neza azitwa igitangaza Yesu nkunda kuganira n'abayisilamu cyane bakananezeza kuko ni abahanga baranezeza cyane iyo nganiye nabo iyo tuvuga kuri Yesu hari none aganiye nawe ambwira amateka yatuwe n'uwi wacu yavukiye iwacu hariya mu Misiri nuko aza kumbwira ati Yesu nguwo rero impamvu yabaye ikirangirire ariko adashaka kumwita ko ari Imana ati nuko aje amaze kuvuka yahasanze ikintu gikomeye ubuhanga bukomeye cyane ati hari ubuhanga bwo buvuzi baravuraga indwara zose atariko hari indwara eshatu zari zarabananiye indwara yitwa
uburagi budedemanga iyo yari indwara ya mbere yari yarananiranye hari indi ndwara yitwa ibibembe iyo yari yarananiranye hari indi ndwara umuntu yarwaraga ya ikamuhitana yamara indwara yitwa urupfu yesaje izo ndwara ni we wenyine wazikijije cyo ni ikiganiro nagiranye na mugenzi wanjye w'inshuti yanjye kuko amateka yo muri icyo gihugu cyabo yari ayazi neza turaganira njye nkunda kuganira n'abayisilamu cyane bagira umushikirano bagira n'urukundo ntabwo rero nzareka kuganira nabo ni nayo mpamvu naje hano bagira umushikirano rero ntabwo baguhisha nta kintu baguhisha nta kintu bagira ubwiru muraganira ukumva rwose yakwimariyemo neza neza narabakunze rero ariko ikintu tudahuriraho sinzi niba tuzagihuriraho ariko amahirwe mfite nuko bafite amasezerano yo kuzajya mu ijuru natwe dufite amasezerano yo kuzajya mu ijuru ariko ikindi duhuriyeho muri iyi si ni urukundo iyo ngezaho rero mvuze urukundo ndavuga ngo haleluya amen urukundo niho bizingiye ibyo byose yaba Yesu niba ari Imana yaba Yesu niba atari Imana ariko nuwo Yesu ikintu yatubwiye ni kimwe cyonyine ati ndagiye nzagaruka mbajyana aho ndi namwe muzabe ariko isezerano mbasigiye ni iry'urukundo mukundane haleluya uyu Yohana mu rwandiko rwe rwa uyu Yohana rwandiko urwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice bitatu murongo wa 16 urahasoma ntabwo turirwa tuhasoma nonaha ariko hari amagambo muri buze kuhasoma ngo ariko muri ibyo byose ngo ntimugakundura urukundo rw'urumamo urabibona aho ngaho urukundo rw'urumamo urukundo rwa rundi abafaransa bita ngo ni urukundo ngo ni superficiel urukundo rw'urwiyerurutso rw'urwiyerurutso urwo rukundo Yesu yaratwiyamye ntabwo turushaka urwo rukundo urukundo nyarukundo urukundo rwiza urukundo ruva ku mutima urwo rukundo niwo murage wacu navuze yuko turi kunsanganyamatsiko ivuga ngo ese Yesu ni Imana koko ni Imana Yesaya yarangije kubivuga kandi na Yohana uyu nguyu yarangije kubivuga uyu Yohana rero nawe reka muvugeho gato ubutumwa bwiza nabwo burasobanuka neza cyane akunda kuvuga ubutumwa bwiza avuga ku Imana uko Yesu ari Imana kandi aba ubundi butumwa bwiza burimo ba Matayo ba Mariko ba Luka abo ngabo iyo tubasomye dusanga barabwiraga abantu bitsinda wenda bakabwira abantu b'igihugu kiniki cyangwa bakabwira ubwo kubonura ariko uyu Yohane ubutumwa bwe yagiye atambutsa yabubwiraga isi yose ubutumwa bwe n'ubw'isi yose kuko niwe bavugaga ko Yesu ari Imana ijana ku ijana kandi nanone akaba umuntu ijana ku ijana iyo tuhageze iyo tugeze aho ngaho tuvuze ko Yesu ari Imana abantu bakavuga ngo ntabwo byashoboka ngo Imana ntibyara iyo tugeze aho dusanga gihe kimwe se kuki Imana bararimiswa bayihaye umupaka ngo ibi yabishobora bino ntiyabishobora icyo ngicyo rero nicyo cyabereye abantu urujijo muri iyi minsi ya none ngo Imana ntibyara Imana icyo ishaka cyose cyabaho ibishatse Yesu ni Imana Yesu ni umuntu gusubiza neza rero iyo umuntu akubajije ngo mbese Yesu ni iki urasubiza ngo Yesu ni Imana muntu kuko yabaye umuntu Imana idufashe kandi itugirire neza Yesu ni Imana ijana ku ijana Yesu ni umuntu ijana ku ijana Imana idufashe kandi itugirire neza aya magambo turi kunsanganyamatsiko ivuga ngo ese Yesu ni Imana dushobora no gufata ku yandi masomo ariko reka tube turekeye aha nejo ni umunsi nejo bundi ni umunsi abafite ibibazo bazabaza tuzabasubiza ariko turahamya kugeza ubu ngubu Yesu ni Imana
Yesu ashobora byose kandi ni Imana ikomeye ntabwo ari Imana gusa ahubwo ni Imana ikomeye Imana idufashe uyu mwanditsi ntabwo yigeze yibesha kandi uyu mwanditsi yaratubutse cyane mu nyandiko ye no mu bisobanuro bye yaratubutse cyane niyo mpamvu tumwemera uyu muhanuzi Yesaya n'uyu Yohana nawe turamwemera cyane yavuze ubutumwa neza neza arabuvuga buvuga kuri Yesu amuvugaho aramusobanura kugeza ubwo yavuze ati Yesu Imana yakunze abari mu isi itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho aho ni muri Yohana igice cyo cya gatatu umurongo wa 16 inyandiko iratubwira iti kuko yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho Yesu rero ni ubugingo niwe nyirabwo Yesu niwe bugingo. Yesu niwe kuri. Imana idufashe kandi tugirire neza. Numvaga kuri yo nsanganyamatsiko twazakomeza tukabivugaho ariko aya masomo uko arabiri niyo ndagira ngo dutekerezeho uyu munsi. Ayo masomo aboneka muri Yesaya ibice bitatu ibice 9 umurongo wa 5 kuzindi za Bibiliya wa 6. Ndetse n'uyu Yohana igice cya mbere murongo wa mbere ayo niyo ndagira ngo tuganireho nubashaka gutanga ikibazo akakibaza ariko ndagira ngo dutekereze kuri aya magambo Imana ibahe umugisha kandi ibagirire neza ndumva ntarenza aya ngaya kuri aya magambo ahubwo hari izindi nyigisho zirimo zivuga yuko Yesu ari Imana nabwo twazakomeza ariko uyu munsi twateguye izi nyigisho ebyiri zo muri Yohana no muri Yesaya Imani bahumugisha hagiye gukurikiraho n'amasomo ari butangwe n'abayisilamu hanyuma kubaza biraza kubaho nyuma Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh Kweli ninamshukuru ndugu yangu Anastase Anaongoza kanisa Ya DP Ego Juu naona ile jina ya kipasta ni hatari kutajataja sana. Lakini wanapenda hii siku waite tu wahubiri. Hiyo ndio wanataka hii siku. Haina shida pasta. Kwa hiyo katika masomo umezungumza sitaenda mbali na andiko yako lakini ni kukumbushana nataka msomaji anianzie Yesaya 9:5 hapo pasta nasema hapo ndio nasema Yesu Mungu Pasa naenda kukufafanulia hii andiko Usirudi tena Mbele ya wakristo Kuambia pale Yesu ni Mungu Tumikisha andiko ingine Yesaya 9:5 Yego Inyandiko yatubwira iti Sawa Nuko umwana watuvukiye Aha Duha umwana w'umuhungu Yego Ubutware buzaba ku bitugu bye Sawa Azitwa igitangaza Aha Umujyanama Yego Imana ikomeye Aha Data twese uhoraho Aha Umwami w'amahoro Bas Ukisikiliza hii andiko Hakuna jina Yesu. Hakuna. Walijua je kama hapo ni Yesu amezungumziwa? Vipi pasta? Iyo ni ya kwanza. Takbir. Allahu Akbar. Tunaenda neno kwa neno. Soma neno la kwanza. Nuko. Aha. Umwana yatuvukiye. Tulia. Kwa hivi mtoto amezaliwa. Umwana yatuvukiye. Huyu Yesaya. Huyu Yesaya. Hapa hakuwa na tabiri. Hapana. Basa katika Yesaya. Huyu Yesaya. Kuna wakati Yesaya anatabiri. Yesaya na wakati Yesaya anazungumza maneno yamekwisha fanya
kujulikana. Utabiri ni kitu kitakayokuja. Hapana, kimekwisha fanyikana. Huyu Yesaya amesema mtoto amezaliwa. Ni tayari mtoto ameisha zaliwa. Yesaya angisema mtoto atazaliwa, ingelikuwa ufunuo. Lakini amezaliwa. Takbiri. Allahu Akbar. Hiyo ndio ukweli ya Yesaya. Kwa nini tunasema amekwisha zaliwa? Huyu mtoto ameanza kuzungumziwa, sio kwa Yesaya 9:5. Wakati alizungumza, shuka chini Yesaya 7:14. Huko ndio huyo mtoto ameanza kuzungumziwa. Soma. Yesaya 7:14. Inyari kwa tubwira ati nicyo gituma. Nicyo Karimu 14 muri Yesaya. Yego. Nicyo kizatuma. Aha. Uwiteka ubwe. Aha. Ari uzabihera ikimenyetso. Yego. Ati. Dore umwari azasama inda. Tulia. Uri kumva pasteur. Dore umwari azasa. Azasa. Hapa ingali utabiri. Haya, mimba haijaingia. Mungu anasema umwari azasa. Takbiri. Komeza. Inyari kwatubwira ati yego. Nicyo gituma Uwiteka ubwe azabihera ikimenyetso ati yego. Dore umwari azasama inda. Yego. Azabyara umwana w'umuhungu. Aha. Uzamwite Emanweli. Urikumva? Uzamwite. Ingali katika utabiri. Ni kuyoana 7:14. Sasa hii mimba iliyotabiriwa imetafuta kuingia sasa. Haitakuwa tena utabiri. Itakuwa maneno yamefanyikana. Yesaya 8:3. Yesaya 8:3 nyandiko ya tubiriki. Urikumva uburyo inyandiko irikuzamuka. Urikumva? Kokolo. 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 Muri Yesaya 8:3. Nuko njya kumuhanuzi kazi. Urikumva? Nuko njya. Tayari amekwenda. Nuko njya kumuhanuzi kazi. Umuhanuzi kazi umugore, mama wa Yesu nago yari umuhanuzi kazi. Bikira Maria nago yari umuhanuzi. Ariko mama huyu muhungu ni umuhanuzi kazi. Mama wa Yesu nago yari umuhanuzi kazi. Soma. Nuko njya kumuhanuzi kazi. Yego. Asa minda. Urikumva? Asa. Tayari mimba inafanya nini? Yinjijwe. Asa. Ehe. Apyo. Ako kazi kazi. Soma andiko. Abyara umwana w'umuhungu. Urikumva pasa? Abyara. Abyara umwana w'umuhungu. Uwiteka. Amaze kubyara, Imana irategeka. Imana irategeka. Uwiteka. Yego. Aherako. Aha. Aramubwira ngo. Amubwira mama uyu mwana ati. Umwite. Umwite. Maheri. Maheri. Halali. Halali. Hashibazi. Takibi. Unasema Yesu wewe? Ani mwabango ni Yesu kweli? Pasta. Pasta. Turagukunda. Uyu Mwenyezi Mungu ameteremsha jina. Mungu anateremsha jina. Baada ya Mungu kuteremsha jina, hapa ni kusura ya 8. Tulianza sura ya 7. Tunapanda sura ya 8. Tusikie sura ya 9. Yesaya amekwisha jua mtoto amezaliwa. Na Yesaya anasimama. Soma andiko Yesaya 9:5. Yego. Inyandiko yatubwira iti. Aha. Nuko umwana yatuvukiye. Urikumva? Nuko umwana yatuvukiye. Aha. Duhawe. Eh. Umwana w'umuhungu. Tulia. Pasa.
imana yenu ni umuhungu koko imana yanyu ni umuhungu hano nako bavuze imana yatuvukiye umwana yatuvukiye duhaye umwana w'umuhungu aha azitwa igitangaza yego umujyanama yego imana ihoraho aha bila kupoteza muda wa Islam unajua kwa hii madini hawa ndugu zetu hawapendake Biblia takatifu sababu gani Biblia takatifu inawaweka nje wenye waliandika Biblia walijua kama hapa watu watadanganya katika Biblia takatifu chini wanafasiria huyu mtoto tusikie gisi walimfasiria je pasera atakuwa na haki ama waislamu sobanura hasi inyoni kwa tubwira iti muri igitabo cy'umuhanuzi Ezayi igitabo cy'umuhanuzi umurongo wa gatanu aha umwana yatuvukiye ulikuva bisobanuro pasa umwana yatuvukiye uwo mwana niwe Emmanuel wavuzwe muri Yesaya 7:14 ulikuva hao natangiye yavuzwe muri 7:14 Komeza. Ni umuhungu wa Ahazi. Uzimingoma. Hakitwa Hezekia. Ah, ngiki. Uwo mwana akazitwa Hezekia. None se Hezekia ni Yesu. Bamba. Nomba tubabase. Waislamu takibi. Allahu Akbar. Ukweli wa Waislamu itabaki ukweli. Basera nasimama nasema. Unaona Yesu? Ni Mungu. Yesu ni mtu. Yesu unasema nini? Yohana 8:40. Yohana igitekyo cy'umunani uhereye ku murongo wa 40. Changamuka. Yesu arababwira ati Yego. Ariko none dore murashaka kunyica. Nibyo koko Yesu aravuga. Dore murashaka kunyica. Kandi ndi umuntu. Ngiki? Kandi ndi umuntu. Yego. Ubabwira ibyo kuri. Aha. Ibyo numvise ku mana. Yumvise kwande? Ku mana. Yumvise kwande? Ku mana. Takbir. Allahu Akbar. Umuntu ari kumva ku mana ukavuga ari mana. Tunauliza Mungu. Wewe Yesu anasema mimi ni mtu. Wewe Mungu naona sema uko mtu. Kubara 23:19. Kubara 23:19. Yako. Imani inavuga iki? Imani inavuga iki? Imani si umuntu ngo ibeshye. Ngiki? Imani si umuntu ngo ibeshye. Aha. Kandi. Kandi. Yako. Si umwana w'umuntu ngo yicuze. Pasa. Salamu alaykum. Kwa hiyo tunabaki na imani ya Kiislamu. Dakika yangu inabaki ngapi? 10, mashallah. Ah, hiyo hiyo. Pasa anazungumza Yohana moja moja. Yesaya 9:5 twarangishe. Inatoka munjia. Yohana moja moja. Inasema hivi. Kasome vuba. Yesu Kristo. Aha. Mbere na mbere hari ho jambo. Ntabwo bavuze Yesu Kristo hari. Mbere rimwe rimwe. Sinzi niba nari ngiye kujya hejuru ku murongo. Pasteri yaguhaye umugati. Pasteri yampaye umugati kugira ngo umuvugire. Soma andiko. Inyandiko yatubwira iti. Yego. Mbere na mbere hari ho jambo. Yego. Jambo uwo. Yahoranye n'Imana. Yego. Kandi jambo. Yari Imana. Aha. Mbere na mbere ibintu byose niwe wabiremye ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe nzanire nebe hari iyo ati za muri yo nebe soma mbere na mbere mbere na mbere hariho jambo pastor turahindure jambo ni git ni nebe mbere na mbere hari inebe aha Kandi jambo kandi inebe yahoranye n'Imana yari kumwe n'umufundi kandi jambo yari Imana kandi igiti inebe yari umufundi uwo aha
Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Uwo nebe yahoranye n'umufundi mbere na mbere. Ibintu byose. Ibiti byose. Niwe wabiremye. Ni nebe yabiremye. Kandi takizi. Allahu Akbar. Murumva koko birashoboka. Urumva byinjira mu mutwe. Umva kasha haje. Basa birumvikana kweli. Gasubiremo. Shira. Subiramo. Mbere na mbere. Mbere na mbere. Hariho jambo. Hari nebe. Jambo. Aha. Yahoranye n'Imana. Uyu nebe yari kumwe n'umufundi. Jambo yari Imana. Uyu mufuyu iyi nebe yari umufundi. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Uyu iyi nebe yari kumwe n'umufundi mbere na mbere. Ibintu byose. Iyi nebe zose. Niwe waziremye. Iyi nebe yaziremye. Basi acha nikusaidie. Hii maana ya andiko. Rudilia hapo mwanzo palikuwa neno. Naam. Mbele na mbele. Aha. Mbele na mbele hariwa jambo. Sawa kabisa. Andiko haina shida. Hapo mwanzo palikuwa neno. Hakuna shaka kwetu sisi Waislamu. Sababu mbele ya kila kitu kyote kiumbiwe. Kusema hii muti iwe. Ni neno la Mungu litangulia. Kabla ya muti kuwa. Ni neno likuwa mbele. Mbele na mbele hariwa jambo. Kwa nini? Kwa nini? Mungu anasema iwe ikawa. Hiyo ni haki. Soma andiko. Jambo. Aha. Yahoranye n'Imana. Hiyo ni huo neno alikuwa pamoja na Mungu. Ni kweli pasta. Unaona wakati umekuja. Umeikaa. Ulikuwa na maneno yako. Hiyo neno yako ilikuwa pamoja na wewe. Kabla haujatoa ingali ndani yako, ingali wewe. Takbir. Endelea andiko. Jambo, kandi jambo. Aha. Yari Imana. Uo jambo yari Imana kwa nini? Sababu hiyo neno ilikuwa ingali ndani ya Mungu. Kabla Mungu hajatoa. Ingali ndani yake. Ingali Mungu. Yari Imana. Alai lineti likumanuka. Kome zinyandiko. Uwo. Yahoranye n'Imana mbere na mbere. Yego. Ibintu byose. Ibintu byose. Niwe wabiremye. Ni yo jambo y'Imana yaremye ibintu byose. Turi kumwe pasteur. Urabyemera? Urabyemera? Takibi. Allahu Akbar. Nakinu. Ndetse mu byarumwe byose. Yego. Nta na kimwe kitaremwe nawe. Bas. Hakuna kitu akukiumbiwa na hiyo neno la Mwenyezi Mungu. Mfano wa kwanza. Itangiriro rimwe. Itangiriro kisa cyo cy'ambere n'umurongo wawe ugira wa mbere nyandikura tubwira iti. Yego. Mbere na mbere. Aha. Mbere na mbere. Yego. Imana yaremye ijuru n'isi. Aha. Isi yari itagira ishusho. Yego. Yariho ubusa busa. Yego. Umwijima ari hejuru umuhengeri. Yego. Maze umwuka wagendagagenda hejuru y'amazi. Aha. Imana iravuga iti. Imana iravuga iti. Habeho umucyo. Aha. Umucyo ubaho. Takbir. Allahu Akbar. Mu Kiislamu wanasema kun fa yakun. Komeza. Imana iravuga iti. Aha. Habeho umucyo. Aha. Umucyo ubaho. Bas. Zaburi 33:6. Zaburi gitekeo cha 33. Fanya haraka tunamaliza dakika. Zaburi 33 mlango wa ujira wa 6. Yego. Enyani kwa tubwira iti. Aha. Ijambo ry'Uwiteka. Ulikuva pasta. Ijambo. Ya jambo umvise. Ijambo ry'Uwiteka. Niryo ryaremye ijuru. Niryo ryaremye ijuru. Umwuka mukanwake. Ijambo rirasohoka n'umuka. Nituvuga arumuka isohoka ni ni jambo. Aha. Omwuka mukanwake. Pasa iko anaandika andiko mara ya kwanza anasikia andiko. Aha. Omwuka mukanwake. Umuka umukanwake. Ni wowe ari mnyingabo zo muri zose. Kabisa. Ateranya amazi mu nyanja nk'ikirundo. Mushamboke. Ashingura umuhengeri mu bubiko. Mushamboke. Isi yose. Yego. Yuba Uwiteka. Yuba Uwiteka. Abari mwisi bose bamutinye. Yego. Koko. Kuko. Yavuze bikaba. Aha. Yategetse bigakomera. Bas. Ushakiki.
Kwa kumalizia, tunauliza Yesu. Hii maneno Mungu iko anasema. Neno ni lake. Wewe Yesu unakubali? Kwa nini wengine wanasema hii neno ni yako? Yohana 14:24 yari kwa tubwira iti? Yego. Yesu aratubwira ati. Yesu aratubwira ati. Ariko. Pasa. Soma muri Yohana 14:24. Aho nyene. Wahageze? Sawa. Yesu arababwira ati. Yesu arababwira ati. Ariko utankunda. Yesu aravuga ariko utankunda. Niyitondera amagambo yanjye. Niyitondera amagambo yanjye Yesu. Kandi. Kandi. Iryo jambo mwumvise. Aha. Siryanje. Aha. Yesu ati siryanje. Aha. Ahubwo. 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 Nirya data wantumye. Allahu akbar. Namalizia hapo pasta. Atirekana nyine za pasta. Neno sio la Yesu. Ati jambo si ya Yesu. Ni ya Mwenyezi Mungu. Ni jina la mtume. Lazima tukufafanulie. Ngoja tukusawanulie pasta. Ufafanue. Uliofafanuliwa. Na wafafanuzi. Waliofafanukiwa. Ufafanuo ili ufafanukiwe. Pasta. Tusewano. Kubanyonyora. Munyonyoke. Ebinyonyoro. Ebyanyonyorwa. Labanyonyosi. Abanyonyoka. Abanyonyofu. Ebinyonyoka. Takbir. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yemwe ndabashuhuje. Igurguse. Hano nitwa Karangwa Celestine ngira ngo hano nubwo ari Kigali ko nduva hano hataburamo abantu bake babanze. Ndumva byo byose hari abantu amasura amwe nagiye mbona nka n'abanyazi. Nazanye na Pastor Anastase twari twatumiwe muri Assembly kugira ngo tuze turebe mu byukuri ese Islamu itwerera iki mu myizerere. Ese abantu dukora amadini ya Gikristo dutwerera iki mu myizerere? Ubwo rero kimwe bibazo nari mfite byari bibazo biri mu byiciro bitatu. Hari ikibazo kijyanye n'ivuguruzanya riri hagati ya Korowani na Bibiliya. Cyangwa se ugasanga harimo ikintu cyo kugongana mu gihe nk'abahanuzi yaba Musa, yaba Ibrahimu n'abandi bantu. Bahurizaho ari kugasanga bamwe bati Korowani yazanywe na Malayika Jibril, abandi bati ni intumwa n'abahanuzi babyanditse ugasanga mu myemerere ntabwo tubivugaho rumwe. Ubwo icyo ni kibazo, ese yanditswe ryari? Ibyo bitabo byombi byanditswe ryari? Nabande kubera icyo ari aho bihuriza byarangiza bikongera bikamera nk'aho byabivuguruzanyije. Icyo ni ikibazo cya mbere. Icya kabiri, icyiciro cya kabiri, ayo madini cyangwa se Gikristo na Isilamu nta kuntu twahuriza hamwe kugira ngo, kuko usanga hari ibihugu bimwe usibye mu Rwanda ko bitarahagera, ugasanga umwana akuza azi ko abakristo ari babi, undi ati abayisilamu twebwe mu cyaro bikunze ko atubariya n'intagondwa, ugasanga abantu byabagiyemo gutyo. Oro ntabwo amadini ari uburyo bugakoreshwa mu guhangana ahubwo no kugira ngo duhindure isi nk'uko Imana yitwifurije ko twayibaho ari isi nziza idufitiye akamaro. Abantu ntibibaye bakwitwaza imyizerere kugira ngo bakore amakimbirane. Ubwo urebye ibibazo nagerageje gutegura n'ibyo tukamuka yabashehe yaba uyu Pastor Anastase n'undi wagira igitekerezo, tukagira cyo tuvuga ku nyandiko ya Korowani icya kabiri aba barayanditse, ese ko biyisa ntago byaba byaranditswe n'abantu bamwe? Sawa, nuko nibyo bibazo nanateganyije. Murakoze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Korowani yanditswe ryari ku kivuguruzanya? Korowani yandikwa hagati ya mbere na mbere. Ndashimira Pastor ku kibazo abajije n'igitekerezo azanye, ariko ndi bumusubize mu cyamake inshallah. Cyambere pasta, Qur'ani na Bibiliya ntabwo bisa, na nubwo bigeze bisa. Qur'ani ni Qur'an,
na Bibiliya ni Bibiliya. Qur'an ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kandi Qur'an ni kitabu ntago cyanditswe n'umuntu. Nkuko Bibiliya yanditswe na Matayo. Bibiliya harimo n'amabaruwa y'abantu. Hari umugabo witwa Paulo. Paulo ubwe muri Bibiliya afite ibitabo ntago mu byita ibitabo ariko ntago ari ibitabo. Ndabizaho nyuma. Aricyo mubwira Qur'an ni kitabo cyamanuwe na Jibril. Jibril agihawe na Allah subhanahu wa ta'ala. Uyu Jibril agishikiriza Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tuzaja ku munsi insha Allah uhagije dusobanure uburyo Qur'an yamanutse n'uburyo Qur'an itandukanye na Bibiliya. Ariko iyo Bibiliya ureba na pasteur ubwe yabikubwiye umvaga mu magambo hano ababikurikiye neza. Ngo uzasoma mu Bibiliya 5 na 7 na Bibiliya 9 na 7 n'ukuvuga ziratandukanye ubwazo. Bibiliya 5 na 7 hari ni Bibiliya nshasha yavuguru. Urayifite hariya vuguruwe birashoboka aho iyo ngiye ufite nyine iyo yego soma hariya kwikosora pasteur yumve ashobora kuba atigeza gaso urupapuro rwa mbere wa Bibiliya yera hanyuma ufungure na Qur'an suratul Bakara aya kabiri naam naam haravangwa ikosora ikoso pasteur urumva ikosora amakosa twasanze muri Bibiliya yera amakosa twasanze muri Bibiliya yera kwara yakosoye bara abana n'abantu bo mu Rwanda bicaye biyemeza gukosora Bibiliya yani gitabo cyanyu Imana imaze gucyandika niba ari Imana niba ari Yesu niba ari Paul bamaze gucyandika banga babasanze harimo amakosa baravuga oya reka tuyakosore Imana irandika bo bagakosora urumva se twakwiyunga komeza urugero Baguhaye n'urugero rw'ibyo bakosoye. Zaburi 110 murongo wa mbere. Zaburi 110 murongo wa mbere. Haburaga mu gice cy'umurongo. Haburaga igice cy'umurongo. None twacyongeyemo. Bacyongeyemo bagikuye he? Mubaze. Takbir. Allahu Akbar. Murumva bavandimwe. Ngo haburagamo igice cy'umurongo. Ngo noneho twakoze iki? Twacyongeyemo. Ikibazo bacyongeyemo bagikuye he? Bagikuye mu kiye gitabo bagikuye mu ijuru se bagikuye muri dictionnaire bagikuye soma Qur'an sura ya kabiri aya kabiri auzu billahi minashaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim hiki ni kitabu musomere mu kinyarwanda ngo yumve neza okay iki ni igitabo ndiyo ntikigira ishidikanywaho ndiyo n'umuyobozi kubagandukira Allah urumva muse Qur'an ni igitabo kidafite gushidikanywaho. Ni Imana ibivuga muri Qur'an. Ntabyo kuvangura abone Qur'an ngo harimo kosora. Ngo Qur'an ya 95 na Qur'an ya 27 burya oya. Qur'an uzafate Qur'an urebe harimo amagambo y'ikinyarwanda harimo n'icyarabu. Impamvu Qur'an bayisize mu cyarabu ni Qur'an isigara uko yamanutse. Ushobora gusobanura Qur'an ugakora makosa mu gusobanura yukoza makosa dusubira mu Qur'an y'umwimerere tugasubira mu cyarabu ariko Bibiliya ubu ngubu tubajije Bibiliya yanditswe nande ubu ngubu byaba ari ikibazo gikomeye cyane eh pase nakoze gutya ati very good muri abasilamu kuno muri bahatari pase rakoze gutya na warabyemeye Allahu akbar Qur'an nako ari igitabo cy'umukino Muvandimwe yabajije ikindi kibazo ese Bibiliya pasera amateka Bibiliya tuyavuze none hatwa yarangize ejo uzashaka umusumwe twicare hari nibyo pasera yavuze ngo Yesu yaje gukiza ngo indwara zananiranye ibyo byose wavuze ngo zananiranye ushobora kuba utigeze usoma Bibiliya neza nzaguha imirongo izo ndwara Yesu yavuze ibibembe byose byaravu ikindi pasera urupfu nago ari indwara nta ndwara yitwa urupfu baho mwari mwayumva ngo Yesu yavuye indwara yitwa urupfu Bibiliya rero pasere Bibiliya ziratandukanye hariya dufite Bibiliya yitwa Verbum Bible dufite Bibiliya yitwa Union Version ariko Bibiliya nyayo yanditswe mu mwaka w'igihumbi 812 iyo Bibiliya yandikwa n'Abagereki bagera kuri 70 baterana ariko icyo gihe nago yitwaga Bibiliya bashaka izina nibwo bacizeho ishirahamwe icyo gitabo bakitwa Biblos mu rurimi rw'Ikigiriki mukabyita mwege Bibiliya ariko icyo bishaze kuvuga ni ikunganiro ry'ibitabo cyangwa biblioteque nicyo bisobanura Bibiliya Bibiliya nago bisobanuye ngo ni igitabo cy'Imana icyo turakirangije Bibiliya na Qur'an biratandukanye Qur'an na magambo y'Imana Bibiliya na magambo y'abantu soma Timoteo 4:9 urwa mbere rwa Timoteo Kane kuikenda. Natoya gusaha nyuma tuje ku kibazo cya kabiri ndangize. Inasema hivi. Ndio. Iryo jambo ryo kwizerwa. Tangira wa kabiri.
Aha, Timoteo wa kabiri? Ndiyo. Akabiri kane kwikenda? Ndiyo. Inasema hivi Timoteo wa kabiri kane kwikenda inasema? Ndiyo. Girumwete. Wakuzaho ndi vuba. Uyu ni Paulo yandikiye umusore witwa Timoteo. Paulo. Kwanza burya mu mategeko ni ikosa gusoma ibaruwa itari yawe. Nubwo turimo turayisoma hano Imana itubabarire. Uyu Paulo yandikiye Timoteo abwira Timoteo girum ibingi ibi hari cyo bikongerera mu kwizera komeza ati girumwete kuzaho ndi vuba ndiyo demerance giriye kuko akunze iby'iki gihe ndiyo ajya itesalonike ajya itesalonike hanyuma kiresiteni hanyuma kiresikeni nawe yagiye igariyati ibingi urumva ni story Paul ararimo kwivugira ngo namagambo y'Imana haleluya Amina. Ndiyo. Naho Tito yagiye idemaratia. Ngo Tito we yagiye Dalmatia. Ndiyo. Luka. Umuntu witwa Luka. Niwe. Tegereza gato. Hari umuntu witwa Luka pasere mujya mwumva ngo wanditse ivanjiri ya Yesu. Uyo Luka yavutse nyuma y'imyaka 50 Yesu amaze kujya mu ijuru. Luka ntago yigeze ahura na Yesu mu buzima bwe. Uzasoma ivanjiri zose uko ari enye muri Bibiliya na nyandiko uzasanga Luka yahuye na Yesu. Ahubwo uyu Luka yakoraga akazi ko mu rugo kwande. Kwa Paulo abantu babakozi bo mu rugo muzi buryo babita. Ego. Nitubavuge mu izina ariko niko kari kazi gikoza amasahani kwa Paulo. Sasa uyu ngo yaza kuvuma ngo nawe yanditse ivanjiri ya Yesu bahuriye he na Yesu. Komeza. Nuko Luka. Luka. Ni wewe wenyine ukiri kumwe nanje. Luka wenyine ni uri mu rugo hano wenyine ari gukora akazi. Shaka Mariko. Urumva harabagaho babiri. Niyo mpamvu tubabwira Bibiliya nago ari gitabo cy'Imana na nubwo ari gitabo cya Yesu. Uyu Luka na Mariko baje nyuma yande? Nyuma ya Yesu. Bakwandikira ngo Yesu yarapfuye. Nindo babwiye. Baje nyuma y'imyaka 50 Yesu yaragiye. Ngo shaka Mariko. Umuzane kuko angirira umumaro. Kuko uyu Marko nawe ankorera kazi. Yego arankorera rwose niko handitse. Ndiyo. Ariko Tokiko. Ariko Tokiko. Namaze kumwohereza muri Efeso. Ibi ngibi wabisoma ukwemera kukwiyongera koko. Komeza. Nuko. Nuza. Nuza. Uzanzanira umwitero wanje nasize itirowa. Uzazane rya koti nibagiwe tirowa. Kwa karupo. Kwa karupo. Wariko. Nibitabo. Ngo nuzibagirwe bya bitabo. Ariko cyane cyane uzanzanira ibyimbo. Cyane cyane bya izi story pastor umva n'amagambo y'Imana yangahe. Abasilamu basoma ibingi bagukubita za ujinga. Ntago abizana mu musigiti ibingi. Rangiza inyandiko. Alexandri. Ehe. Umucuzi w'imiringa. Ndiyo. Yangiriye inabi nyinshi rwose. Uriya muntu uzamwitondere ngo ni umuntu mubi. Harimo namatiko ya namatiko usanzwe ayangaye. Komeza umwami wacu. Ehe. Sha azamwiturikire nibyo yankoreye. Harimo no kumusabira lana. Mukamwita ngo numwanuzi w'Imana arimo kuvuma abantu. Ero pasere Bibiliya na Qur'an ni ibintu bibiri bitandukanye. Qur'an ni kitabo cy'Imana. Bibiliya harimo amagambo ya Paulo, harimo amagambo ya Marko na ushatse wakongeramwa yawe nkuko n'abanyarwanda bongeye mwe yapo. Uzasoma muri Bibiliya z'Ikinyarwanda hari ikintu bagiye bita ngo ni umutwe w'amagambo. Uwo mutwe w'amagambo ntago uba mu Bibiliya zose ku isi uretse mu Kinyarwanda gusa. Ego. Ikitwa umutwe w'amagambo Bibiliya zose zo ku isi uzifunguye ntago wabisanga mu uretse hano mu Rwanda. Rero nawe ufite uburenganzira, ufite ubushobozi wako kubita na Bibiliya zawe ukongera ibyo ushaka. Pasteri yatanze igitekerezo niba ari ikibazo aravuga ngo nta kuntu twakwishyira hamwe. Pasteri ubusira mureba ntabwo ari igitekerezo cyangwa ngo twicare ngo twiyunge natwe dushyire agasigiti kacu hari cyangwa uko abantu bishyira hamwe ngo urabona ngo iriya katolika yatunani reka natwe dukore ibyacu bakita abaprotestanti. Abaprotestanti byakwanga ngo urabona abangaba barimo kurya menshi reka natwe dushyireho ibyacu bakita abadive. Abadive babona bikomeye. Gitwaza yajya muri Kenya nawe akagaruka ngo nange nabaye umuhanuzi nzanye zayo ntempo. Ubusilamu ntago aruko. Ubuislamu ureba ni dini twategetswe na Allah. Mukurangiza Qur'an suratul Maida aya 3. Gatanu Maida 3. Auzubillahi minashaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inyandiko yaba kuri 3 kiti. Mwaziririjwe byipfushije. Ndiyo. Amaraso. Inyama y'ingurube. Ndiyo. Iyabazwe itavugiyeho izina rya Allah. Ndiyo. Iyanizwe. Iyakubiswe. Iyahanutse. Iyatsimbwe n'indi. Iyariwe n'inyamaswa. Uretse iyo mwabaze. Iyaba iyabagiwe kumabuye yagizwe Imana. Ndiyo. No guteza inzuzi. Ibyo ni umwanda. Uyu munsi
abahakanye bihebye ku idini yanyu ndiyo ntimukabatinye ahubwo mutinye uyu munsi nabuzukuru abuzukuru kandi muri Qur'an uyu munsi nabuzurije nabuzurije idini ryanyu aho ngaho ni idini nago arabazukuru ba ego basara rimwe kumva ibyo Allah tubwira Komeza na aya na aya irakomeza ivuga ikiti ndiyo ntimukabatinye uyu munsi mbujurije idini yanyu uyu munsi mbujurije idini yanyu mbasendereza hinema zanjye mbashimira isilamu kuba idini basera babyumvishe imana iratubwira ngo mbashimira isilamu kuba ariyo dini rero twebwe twabaye abayisilamu kubera ko isilamu niryo dini Allah yakoze iki yadushimiye Niryo dini Allah dutegetse. Era nyuma y'inama cyangwa nyuma y'iritegeko Imana yadutegetse, nago dushobora kuva kuri iritegeko ngo twiyunge ngo murabona gute dushizeho kandi kadini. Ibyo ngibyo bibari kufuru ibyo ngibyo bibari guhakana Imana. Rero pasa iyo nama yawe rwose nago tuyemeye, twebwe tuzaguma mu Buyisilamu nkuko Imana yabidutegetse. Ahubwo inama nakugira nuko nawe wava mu byuri mukwazo kwibera umusilamu. Tubahaye ikaze. Jewe nitwa Jamali, wewe witwa nde? Nitwa Bihoke One Sport. Jewe ndo muislamu, wewe usengera he? Jewe ndo mudivantist. Umunsi wa karindwi byongereye. Umunsi wa karindwi. Tugwaye ikaze rero baza ikibazo cyane. Jewe ikibazo mbaza koko byukuri ibyo mwadushuje twasanze yuko hariho Imana yukuri. Ne Yesu akaba arukwe none kibazo ngiye mbaza ni iki ngiki ndajya mu itangiriro tujye mu mategeko y'Imana ese amategeko y'Imana n'ukuri ese iriya Imana yavuze ariya amategeko niyo ukuri ese iki gitabo cy'itangiriro koko ko tubona ko ari cyo cya mbere ni iki ukuri kuko tumaze kubona yuko isezerano rishya ririmo Yesu ibyavuzwe kuri Yesu byose ndetse n'abandi bahanuzi tumaze kubona yuko hari by'ukuri batagendaga bavuga ko ari ukuri none ano mwitangiriro aya mategeko y'Imana ni ukuri none se yiba ari ukuri kuki isabato y'Imana itubahirizwa nk'ukuri noneho twongere tugende mu itangiriro nanone kabiri tubona Adamu na Eva igihe inzoka iza gushuka Adamu na Eva ese bariya abantu batari bemera uriya mushukanye kugira ngo abashuke ese bari mu idini y'Imana mudushakira idini y'Imana koko kuri iyi si hari amadini abiri hari idini y'umubi hari n'iy'Imana nibyo bibazo mfite takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar muvandimwe hari ya witonde sawa kabisa njoo nitwa Suleiman pastor swali umeuliza Sawa na huyu. Haji amekwambia Haji yakubia ti. Uislamu sio shirahamu. Uislamu ni kama sosiasi. Amekuonesha Uislamu Mungu ameikamilisha. Hiyo ni haki. Sasa wewe ukasema hakuna gisi tukutane. Tukue na dini moja. Zamuka hano. Umbabarire ngwino hano ngwino pastor uyu nguyu uyu nshuti yanjye zamuka hano kokolo mashallah sasa ndugu yangu sisi hawa ni wawili na sisi ni wawili lazima tukue na dini hii soma Qur'ani 42 tunaanza mu Qur'ani fanya haraka imana muri Qur'ani gice cyo cya 42 aya bigira 13 imana iravuga iti yabashyireho mu idini aha ibyo yaraze no nuhu aha nibyo twaguhishuriye yego nibyo twaraze Ibrahimu yego na Musa yego na Yesu aha mutunganye idini aha kandi ntimuzarutandukaneho aha Mungu anasema imani na buti dini ni moja dini ni tena tusigongane ibyo ni ukuri pastor
Iyi dini sasa ati dini rero tuishake egera pasta namwegereye pasta Yesu niwe nzira nokuri Yesu ni umuntu wagombaga kutwishurira aha kandi tukagenda atere inanga aha Takibi Allahu akbar Twese hano tukunda Yesu Aha Tugiye kushaka iyo dini Okay Sibyo Ukunda Yesu Ndamukunda Ukunda Yesu Ndamukunda Na pasta yaramukunda Haji ukunda Yesu Ambera huko bantanze ninyo wame Nanje ndi wa zero Utusomeye Yohana Ati muri Yohana Mathayo 11:29 fanya haraka Mathayo 11:29 Inyandiko yatubwira iti Yego Mwemere kuba bagaragu banje munyigireho Yesu aravuga twemere kuba bagaragu be tumwigireho Koko bakwiga kwande Kwa Yesu Aha 14 12 Yohana fanya haraka Tumina kangahe Yohana 14:12 Yohana igitekeo cha 14 here ku murongo wa ugiro wa 12 Yego Inyandiko iratubwira iti Yego 14:12 Aha Inyandiko iratubwira iti Aha Sawa Nukuri nukuri Yesu aravuga nukuri nukuri pasteur Yesu arababwira ati nukuri nukuri Yego ndababwira yuko Yego ndababwira yuko Aha unyizera Aha imirimo nkora Aha nawe azayikora Uri kumva itegeko rya Yesu pasteur Imirimo Yesu yakoraga nato tugomba gukora iki Kandi tugomba kwiga kwande Sawa kabisa. Kumina ina 32 Marko. Kumina kane 32 Marko. Tulikushaka dini bwana. Inyandiko yatubwira iti Tusubiri nyuma twese. Ati aha. Kumina kane 32 Yesu arababwira ati Yego. Bagera hitwa Getsemani. Pasa. Yesu yagiye Getsemani. Mhm. Bagera hitwa Getsemani. Yego. Maze Yesu abwira abigishwa bati Muvandimwe uva hano. Aha. Maza abwira abigishwa bati Aha ni muwe mwicaye hano mbanze nsenge Pasta Yesu arashaka gukora iki Uyakombye kwanza gusenga Aha Twende Arabwira ati muwe mwicaye hano mbanze nsenge Yego Ajana Petro Ajana Petro Na Yakobo Na Yakobo Na Yohana Na Yohana Yesu Uyu Yesu atangira kumirwa no guhagarika umutima cyane Yego Arababwira ati Aha Umutima wanjye ufite agahinda kenshi kandi kunyica Aha Mugume hano mube maso Aha Yesu Yesu Yigira imbere ho hato Yesu yigira imbere ho hato Yuba mahasi Yuba mahasi arasenga Takbir Allahu akbar Pasa tugendane Yesu yasenga ga yuba mehe kumusozi wa Getsemani yasenga ga yuba mehe hasi Hano mu Rwanda niye dini basenga bukuba mahasi gutke Miki Ni Takibi Allahu akbar Kuvuka umuntu wese uzasangari kusenga kuba mahasi afitiye dini ya Islam Yesu yasenga gayuba mahasi afitiye dini Hey Takibi Allahu akbar Kavuge umuntu wese arasenga kuba mahasi afite dini ya Uislamu sivyo Turasanga Yesu yasenga gayuba mehe kandi umuntu wese yasenga yuba mehe hasi afitiye dini si ya Islam Haya Pasta Kweli tunawashukuru sana Tunawashimie cyane Kujitoa kwenu Kuitanga kwanyu Kuja hapa Kuza hano Ni vizuri Mwenyezi Mungu awalipi Ni byiza Imana ibahe imbere bose Kandi abahe bagore babiri babiri bagutera mabuye Ungiki bagutera mabuye Yego Pase Nago mwema abagore babiri Aya hiyo ni mada ya kesho inshallah Sasa Naenda kuongeza kitu moja Pase Hiyo Biblia Imeandikwa kwa Kinyarwanda Korani Original Ni mukiarabu Sibyo pasta
Sikia na Biblia jinsi iliandikwa. Mathayo mu Biblia takatifu. Muri Mathayo. Inyandiko iratubwira iti ukurikije uruhererekane rw'abakristo ba mbere mutagatifu Matayo wahoze ari umusoresha nyuma akaba intumwa Yesu Kristo nk'uko tubisoma muri Matayo 9:9 yanditse ivanjiri ye mu rurimi rw'icyarabu mu rurimi rwavugaga n'abayahudi bo muri Palestina. Mutuzaniye iyo Bibiliya uwo ngo yanditse mu cyarabu. Iriya ni ikinyarwanda. Iriye wayikurahe nibaho pasa iriye oya kasubiramo inyandiko iratubwira iti ukurikije uruhererekane rw'abakristo ba mbere yego mutagatifu Matayo wahoze ari umusoresha nyuma akaba intumwa Yesu Kristo nk'uko tubisoma muri Matayo 9:9 yego yanditse ivanjiri ye mu rurimi rw'icyarabu ururimi rwavugwaga n'abayahudi bo muri Palestina. Ceceka, turabasaba Bibiliya y'icyarabu murayifite. Pasteur aravuga tusohoze dusohoze. Pasteur agenda yitegura tuzaniye Bibiliya iyo ntago bashobora kuyikosora. Kwa hiyo Waisilamu, mumemsikia kesho wapasa wanasema leo wamekuja wamechelewa. Kesho watakuja hapa saa 8 wawaulize maswali yote. Leo wameelewa. Na pasa anasamura kaboko nawe. Umusore aravuze ati reka nze mbihamye hano bose babireba komera mu mbwanyi ganira n'uyu mugabo. Hariya witwa nde? Nitwa Ntabwoba Emmanuel. Ni hatari sha. Okay, nje nitwa Suleiman ndu Muislamu. Wewe usengerahe? Yese jamaa de tre. Eh, hariya pasteur uwo ni pasteur wa DPR. Baratinya uzi impamvu nzakwereka ejo impamvu atashaka bamwite pase ejo unibute nzakwereka muri Bibiliya. Ikibazo cyawe wavuze Yesu ni iki? Yesu ni Imana. Utwereke muri Bibiliya aho Yesu yavuze ndi Imana basi tu tukwemere. Naam. Kubera ko ibintu by'Imana cyane kubijyamo bisaba kutukumbura ukajya kugira ukagira byinshi umenyamo. Ushobora kuba rero nawe utapfa kuvuga kano kanya kubera ariko ubushakashatsi buhambaye, ariko icyo nibura kitonzi neza muri jyewe ni uko nzi ko Yesu ari Imana. Kandi umwana w'Imana ari n'Imana kubera ko yaravuze ngo uwizeye izina rye sibyo akamwubaha bamuha ubushobozi bwo kwitwa no kwitirirwa izina rye. Ubwo rero ko Yesu atumwe n'Imana yasubye amaze kuvuga Imana. Sawa, ni ukuvuga ubu ngubu Yesu yasubiye mu ijuru ari Imana. Umva, Imana iri hano. Yesu akaba hehe? Ari iburyo rwande? Bakaba bangahe? Bakaba bangahe? Nuko ubushobozi afite ari mu bwazi. Ubushobozi bwande? Ubushobozi Yesu afite kuko ninde aza kwinjiza mu ijuru? Ninde aza kwinjiza mu ijuru? Ni ukuvuga Yesu niwe aza kwinjiza mu ijuru? Nibyo? Tubaze Yesu. Matayo 20:20. Matayo igice cyo cya 20:20. Yego. Maze wenyine wa bene Zebudayo azana abana be aho ari. Aramupfukamira ngo agire icyo amusaba. Yego. Nawe aramubaza ati urashaka iki? Aramusubiza ati tegeka ko abana banjye bombi bazicara mu bwami bwawe. Yego. Umwe iburyo bwawe. Yego. Undi iburyo bwawe. Ibumoso bwawe.
Yesu. Yesu. Aramusubiza ati. Asubiza umugore ati. Ntimuzi icyo musaba. Aha. Mwabaza kunywera ku gikombe nzanyweraho. Yego. Bate turabibasha. Yego. Arababwira ati. Aha. Nukuri nukuri. Ah. Igikombe cyanjye cyo muzakinyweraho. Yego. Ariko. Aha. Kwicara iburyo bwanjye. Aha. Nibumoso bwanjye. Aha. Sinjubigaba. Aha. Sinjubigaba. Yego. Keretse. Ehe. Abo data biteganyirije. Bas. Ariko Kagame yatubujije ariko. Presida yatubujije urabona umva yatubwiye urabona u Rwanda imeze neza irakomeza neza ariko yatubujije. Oya. Ninda zatanga ijuru. Nagwari. Yesu. Takibi. Allahu Akbar. Uravuga imana yahaye Yesu ubushobozi? Uravuga imana yahaye Yesu ubusho? Yamuhaye nde? Reka tubaze imana. Yesaya 42:8. Why? Yesaya 42 umurongo wa 8. Yako. Inyandiko iratubwira iti muri Yesaya 42 umurongo wa 8. Aha. Nduwiteka. Nduwiteka. Niryo zina ryanjye. Niryo zina ryanjye. Icyubahiro cyanjye. Icyubahiro cyanjye. Sinzagihundi. Ndiki? Sinzagihundi. Aha. Kandi. Aha. Nishimwe ryanjye. Yego. Sinzariho ibishushanyo bibajwe. Bas. Brachus. Ushakiki. Takbir. Bas. Ichuwa ilo chimane la guma kwande. Ichuwa ilo chimane la guma. Bas. Tangi nyandiko. Tangi nyandiko. Aha. Jee mokiengo. Ichuwa jenamenye. Nichiza mbamo. Nhanu wacha mbamo. Yesu ni mana ninde mukuru. Yesu ni mana ninde mukuru. Barangana. Barangana. Reka tubaze Yesu. Yesu we urangana ni mana. Yohana 14:28. Yohana 14:28 Yesu ababwira ati. Umva Yesu. Mwumvise ko nababwiye nti. Aha. Ndagenda. Aha. Kandi nzagarukaho muri. Yego. Iyo abamwankundaga. Aha. Yesu ati iyo abamwankundaga. Yego. Muba munejejwe. Ehe. Nuko njya kwa data. Aha. Kuko. Kuko. Yego. Data anduta. Takbir. Allahu Akbar. Alasek. Urushundi ninde? Allahu Akbar. Ndugu yangu, fata mikro. Arundi afite kibazo. Undi yaba umukobwa nacyo yaba umugore yaba umugabo yaba umusore n'abagore. Islamu. Islamu. Atuchukie Yesu. Ntabwo twanga Yesu jana kwija. Yesu ni muislamu. Yesu n'umwari w'umushehe muislamu. Hatuwezi kumkata. Tena ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kandi kijana cyo mukora ndi mwa Imana. Yesu alikuwa anavaa kanzu. Yesu yakupita kama kanzu nzisi. Na sisi waislamu tuko na kanzu. Yesu aliacha ndevu. Yesu mwana kuna sunna. Mashallah. Kwa hiyo tunarudisha mikrofoni kwa kiongozi wa programu. Waislamu kesho saa 8. Kesho ijo saa 8. Tukuje haraka. Tuzaje tukihuta. Kamata jirani yako mukristu. Fata inshuti ya mturaji wa mukristu. Umulete hapa. Uza kutikunongo ile cha makuru mashasha. Inshallah. Imani ishaka kuyikumea.